abakunzi ba Ndeye Kingdom TV nkuko twababwiye ko twabijije ko tuzatubageza kuri aho mutabasha kugera. Uyu munsi twakoze urugendo runini cyane aho turimo kuzamuka tugenda kureba umworozi ukora ubworozi budasanzwe cyane, ubworozi bw'inkwavu. Nkuko mubizi, inkwavu zigira nziza, inkwavu zigira white meat. Twinjiye muri iyi nzu nziza cyane y'umworozi w'inkwavu. Nitugira umugisha wenda turaza kugira umugisha wo kumugeraho atubwire uburyo ki abantu borora inkwavu, kuko ndabizi yuko buri munyarwanda wese cyangwa se buri muntu wese cyane cyane ukiri mutoya aba yumva yakwifuza korora. Aha rero ni mu nzu y'inkwavu nkuko murimo kubireba, ni etaje zigera muri 3 cyangwa se zinarengaho, aho urukwavu rumwe ruri munsi y'urundi, urundi rukaba, izindi zikaba hejuru. So iyi ni inzu y'inkwavu, ni inkwavu nyinshi cyane. Nituyumisha turaza kuza kubona umworozi wazo atuganirize. Ubu ni ubuntu baziheramo amazi, wenda araza kuza kutuganiriza tubwire byo ki. Ntabwo twari tuzi ko inkwavu zinywa amazi, wenda araza kuza kutuganiriza atubwire ko inkwavu zinywa amazi. Nkuko mubireba aha ngaha dufite ubwoko bwinshi cyane bw'inkwavu. Aha ngaha ni ibizu by'inkwavu, aha ni ibizu by'inkwavu nkuko murimo kubireba. Zimwe ziri hejuru, izindi zikaba hasi, zimwe ziri hejuru, izindi zikaba hasi. Aha ngaha hari ubwa etaje bugera muri 5. Hamwe inkwavu ziri hejuru, izindi zikaba hasi. None ubu ni ubwatsi bw'inkwavu, aho babushyira mbere y'uko babuha inkwavu. Baraza kuza kutubwira impamvu babanza bakabushyira muri stoke. Muri stoke izi ni inkwavu z'ubwoko bwiza cyane, muzireba, nziza, z'amatwi meza, nini, zibyibushye. Baraza kuza hose harimo inkwavu, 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 aha hose ni inkwavu. Harimo inkwavu. Ndareba inkwavu arimo baziha umuti, wenda araza kuza anti-stress kuganiriza atubwire impamvu arimo kuziha umuti. Tugize umugisha rero duhuye n'umworozi w'izi nkwavu, kugira ngo tumusabe niba yaduha umwanya akatuganiriza, akatubwira ubwoko bw'inkwavu afite, uburyo ki umuntu agaburira inkwavu. Ese ko tuzi ko inkwavu ari itungo ry'abana, niba umuntu mukuru ugejeje mu ufite irangamuntu yakorera inkwavu ntibamuseka abaturage. Sasa tugize umugisha, reka tumuhe umwanya atwibwira. Muri aho komera. Yego. Bagwita nde? Musoni Dieudonné. Ndimo ndareba urimo uha inkwavu amazi, urazuhira, nuko muziha amazi kugira ngo. Aha ndimo kuziha anti-stress kubera zigiye gukora urugendo. Kugira ni umuti wa anti-stress, ariko akaba ari na vitamine uzifasha kugira zikora urugendo neza, kandi naho zigeze zihagere zitagira ikibazo. Umuntu waba afite igitekerezo cyo korora urukwavu, mbese yahera hehe? Wahera inyubako, ngo tubireba ngaho babikoze. Inyubako nziza yubatswe kijambere gutyo bibona. Ikindi ubumenyi. Uyu mushinga uko ubona, ibi nta bintu wapfa kubikora nta bumenyi ufite. Ugomba kuba ufite ubumenyi. Zagupfana zashira. Umuntu yakwibaza ngo mbese ngo umaze kubaka inzu y'inkwavu, umaze kubaka inzu y'inkwavu, wubatse warangije, none se kugira ngo utangire watangira kubuhe bwoko bw'inkwavu? Mbese nk'ako ndeba mufite
ubwoko bwinshi cyane bw'inkwavu mufite ubwoko bungana gute cyangwa se bungahe bw'inkwavu urebye nka hano izi maze gupakira yego ubundi tugira inama umuntu ugiye gutangira wese gutangiza amoko atatu hariho California white izo ngizo zifite amatwi y'imikara yego ukazana New Zealand white yego izi ngizi yego twango aha harimo California ebyiri na New Zealand eshatu harabura mu bundi bwoko bita brown ni izindi nkwavu nazo nziza cyane zibyara abana benshi tugira inama yo guhera kuri izi ngizi kuko nizo nkwavu zimultiply cyane zibyara hagati y'8 12 abana mu gihe ibindi byo habiri yubona ibyo bikwavu biri hasi urabona ni giant yego ndimo ndabireba ibyo ni giant ibyo ngibyo byara hagati y'utwana dutatu ungaye noneho umuntu yakwibaza ngo mbese inkwavu zirya tumenyereye ko ubundi kera iyo wabaga warubonye uri umwana waragenda ukazana ibyatsi ukaruha ese ubundi inkwavu zinywa amazi inkwavu zibaho zite nyine wabwira abarimo kutwumva buryo ki umuntu yagaburira urukwavu zirya ibyatsi ariko iyo uri kubikora kinyamwuga nk'umushinga ugomba kuziha na pellet ni ibiryo by'imvange ni imvange y'ibiryo umuntu yakibasa iyo pellet umuntu yayibona hehe mu gihe ashatse wenda kuyigura kugira ngo agaburire izo nkwavu ubu poromo mu Rwanda nta ruganda dufite dukora pellet ariko twe turazikora ko dufite imashini zibikora okay murakoze cyane so umuntu ndimo ndareba ibyatsi hangaha hasi ibise nibyo kuzisasira nibyo kuzigaburira ibyatsi tuziha rwose bya bindi biri mu rutoki mu misozi ahantu hose umuntu yabona ibyatsi agaha inkwavu yego rwose none nahoze mbabaza ngo ahangaha umuntu ageze ku kiraro cyane arabona ubwoko bwinshi cyane bw'inkwavu kandi butandukanye ubu ngubu mufite ubwoko bungahe cyangwa ubwoko ki bw'inkwavu 26 yego ukandagire mu bwatsi ubwoko bw'inkwavu kusi ni 58 ariko twebwe dufite 26 watunyuramo byibura kugira ngo umuntu agire idea wenda New Zealand white California hari chinchilla hari lilope hari brown hari lion head hari checkered giant hari Alex silver fox n'izindi nibirumva urumva namako menshi umuntu yakwibaza ngo mbese inkwavu barazikingira nkuko tujya tubona wenda abantu bakingira ingurube igihe kigegera leta igakingira abantu bagakingira ingurube cyangwa se inka cyangwa se ihene inkwavu barazikingira inkwavu barazikingira ko nazo zigira amavirusi zigira ibyorezo reba ngombwa ko zikingira tukazitera inshinge ku buryo zibasha no kuresista nkatwe hano rwose gupfisha urukwavu rukuru ni kandi dasanzwe umuntu yakwibaza ngo hari nk'urukwavu ndeba rusa neza rudasanzwe bita lilope barwita lilope iyi ni imfizi bayita lilope bayita lilope ibishobora kugenda ikagera nko ku biro bingahe igera ku biro 7 ni rwo rukwavu mushobora kuba mufite rushobora kuba rwakora ukagira ibiro urukwavu rushobora kugira ibiro byinshi nurwo bita Flemish giant narazitanze ariko dore n'ubu bwoko urwo ntawe sinzi nimba waro iyi ni sekurume cyangwa ni shashi yayo ako nagashashi nsigaranye bakita Flemish giant zigira ibiro 8 yo ishobora nirwo rukwavu rushobora kuba rwakora ukagira ibiro 8 umuntu yakibaza mbese n'urukwavu rwacu rw'abanyarwanda dusanganywe cyangwa se ruriya tubona mu gasozi abantu baragiye umuntu arufasha akarubangurira kuri sekurume ntabwo rwazabyara abana banini cyane ni process bisaba hano ngenda bikora ariko ntabwo uzajya mupfe kurufata ugire ngo bizagera ibintu ukora ni process ukandika ukamenya ngo generation zingahe ubu ngubu urabona nk'izi ngizi nk'utu twana hano ubona tungutu iyi ngiyi ni Alex na crossinze na New Zealand Alex urabona ko byamayemo Alex urumva ko nishimiye kumva urukwavu rwitwa Alex urabona ko bimpaye puwa sampurusa ya Alex umuntu yakibaza zino nkwavu numvisha ufite amoko yagera no 27 buri rukwavu ruba rufite nk'ahantu rugenda rukomoka wenda mu gihugu iki n'iki cyangwa se ahantu hanaha amazina bazita na amazina ari scientifique ariko icyo gihe tugiye muri originaire y'inkwavu ubundi zituruka muri pays Scandinave niyo ngo zaturutse niyo mateka mbona ariko mu bihugu bikonje ngira ngo bikonje noneho
ugasanga amoko nk'iyo tuvuze ngo American chinchilla aziriya umuntu ahita avuga ngo zaturutse muri Amerika ariko ushobora kuba zaraturutse muri Amerika ariko ari izina ryazo nazira ziri hejuru mw'ibyo biri hejuru kimwe na biriya bazita Angola ariko ntabwo zaturutse muri Angola. Umuntu noneho hejuru y'aho umuntu yakibaza se niba inkwavu zaraturutse muri pays Scandinave ahantu hakonja ubundi urukwavu ruba ahantu hameze hati kuri temperature imeze gute? Uri urukwavu rwose nta kibazo cya temperature rugira. Noneho ahantu hashyuha n'ahakonja rwahawe. Donc urukwavu ntabwo rukunda ubushuhe bwinshi cyane kandi rukunda ubukonje bwinshi. Hari ahantu rero hakonje muri ibyo bihugu bikonje cyane barwubakira ahantu ku buryo mo imbere haba harimo agashyushye. Urabona niyo haba hakonje ariko ukazishyira muri yamo imbere zikonje. Cya kabiri ubwinshi bwazi ya kimirasi ubwayo ituma zigira ute zishyuha. Okay, murakoze cyane rero rwose kudutembereza no kutwereka buryo kimwe mu kubikora. Turifuza ko buri munyarwanda nari mfite akabazo kamwe umuntu aribaza mbese ubu mwororeye kurya cyangwa se isoko rimeze riti? Urazi ko we are going in business side. Turi muri phase ya reproduction no muri wenda tumufatanye tuzagirana za Minagri. Turi muri phase ya reproduction aho turimo kubyaza inkwavu nyinshi kugira tworoze abanyarwanda. Ubwo rero kubijyanye n'izi nyama uretse kubijyanye n'inyama ntabwo ngubu turimo kuzitanga. Umuntu cyangwa gutanga icyororo gusa? Turi gutanga icyororo gusa. None nyuma isoko rero biroroshye kuzaboneka? Isoko rirahari cyane. Isoko nk'umuntu utwaye icyororo hano agakora training hano agakurikiza n'amategeko twamubwiye uburyo agomba kororamo. Inkwavu ziyo zigeze amezi 4 turazigura. Ubwo ni marché garanti. Ubwo mukaba mushaka kurugura rugeje amezi 4 rafite nk'ibiro bingahe ugereranyije? Ziba zigeze igihe cyo kuba zajya muri busheri zikaribwa. Nk'ibiro nka bingahe ubwo? Abari ibiro hagati y'ibiro 3 na 2 n'igice. Okay.